Yesu ashimwe. Abari mu rusengero ndabasuhuje mwese, hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Ndabahe imigisha. Turabakunda cyane kandi twakwifuza ko dusangira ibyiza bivuye ku Mana. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu munsi Imana impaye ijambo n'ubundi numvise rifasha imitima, ryafasha imitima cyane, nange ryafashije mu kanya ngisoma ijambo tubona mu Baheburayo igice cya 13 umurongo wa 5 gusa, niho tugiye gusoma mu izina rya Yesu. Haravuga ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite. Kuko ubwayo yavuze iti, sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato. Iri ni ryo jambo tugiye kuvugaho muri aka kanya. Ni ijambo ryiza cyane rizi igihe kandi ku buzima bwawe no ku buzima bwanjye. Imana ishimye ko iri jambo turyumva uyu munsi kandi uyu mwanya. Yesu anyuze kuri uyu mwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo yavuze amagambo akomeye cyane hano mumaze gusoma. Aravuga ngo sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato. Sinzagusiga na hato. Bene data, hari igihe abantu bajya badusiga, umuntu akagusiga, abantu bakagusiga bitewe n'impamvu zitandukanye. Ariko Yesu ari mu kuvuga ko atazagusiga na hato. Ntazagusiga na hato. Ntazagusiga na hato. Mbese iri jambo ndisoma numvise harimo imbaraga nyinshi cyane, kuko burya hari igihe umuntu yagusiga hato bitewe n'impamvu zitandukanye akongera akagaruka. Ariko Yesu ari mu kuvuga ko atazagusiga naho hatoya, ntazagusiga na hatoya. Nubwo ngo mbese Yesu atangaje ko atazagusiga na hato, nta kanya na gato, nta mwanya na mutoya Yesu azaba atari kumwe nawe, agusezeranije ko atazagusiga na hato. Ni ijambo ryiza cyane. Ubuzima tucamo ni ubuzima hari igihe ubona ko ibintu bikomeye, ndetse abantu bakaba banakuvaho bitewe n'ikigeragezo uhuye nacyo, bitewe n'ibyago uhuye nabyo, bitewe n'uko ibintu bigenze. Ariko Yesu we atitaye ku kuntu bikugendekeye mu buzima, atitaye ku magambo akuvugwaho, atitaye ku kuntu abantu bakwanze, atitaye ku kuntu abantu baguhaye akato. Yesu ari kuvuga ko atazagusiga na hato. Ni ijambo ryiza cyane ryerekana ko Imana yo ntabwo yita ku mpamvu abantu baba bafite zo gusiga abantu, zo gusiga inshuti zabo, zo gusiga abo bakundanaga, zo gusiga abo bafatanyaga imirimo, zo gusiga. Ariko Yesu we ntiyita kuri izo mpamvu. We avuze ko atazagusiga na hato. Ikindi avuze ko atazaguhana na hato. Hari igihe abantu baguhana, hari igihe abantu baguha akato, hari igihe abantu basa nk'aho bakunenye, hari igihe abantu baguhunga. Ariko Yesu ari kuvuga ko uko byamera kose azakwigiriza, ntazaguhana na hatoya. Yesu ndamukunda cyane cyane. Hari igihe dusoma ijambo ry'Imana yenda umuntu akasoma yihuta, ariko hari aho dusoma yuko Yesu yakizaga n'ababembe, akakora ku bibembe byabo atitaye ko abandi banennye abo babembe. Yesu we agakora ku muntu urwaye ibembe akamukiza. Yesu ni Yesu ubasha kukwegera. Nubwo abantu babona ufite nk'urwaye umeze nk'urwaye ibibembe, Yesu ni wundi ushobora kukwegera. Nubwo abantu babona ko urwaye indwara yandura, Yesu ni wundi ushobora kukwegera. Nubwo abantu babona badakwiye kwegerwa, Yesu arakwegera. Nta guhana bitewe n'impamvu zitandukanye zikubayeho. Yesu wacu ni Yesu mwomatana igihe cyose, urwaye ibembe utabirwaye, urwaye utakirwaye, Yesu buri gihe aba ari kumwe nawe, kuko avuze ko atazaguhana na hato. Aya ni amagambo meza cyane. Ariko nanone muri uyu murongo hari ijambo nabonye nshaka kuvugaho cyane, nanone rivuga ngo mujye munyurwa n'ibyo mufite. Mujye munyurwa n'ibyo mufite. Kunyurwa ubundi muri iyi si umuntu yumva atakumva anyuzwe, kuko turashakisha
umuntu wese ashaka kugira ijuru agira ubuzima buruta ubwo afite uyu munsi, agira amafaranga aruta yari afite uyu munsi, yige byinshi kuruta ibyo yari asanzwe azi, yambara imyambaro yindi iruta iyo yambaraga kugeza uyu munsi. Mbese kunyurwa ni ijambo risa nk'irigoye abantu kuri iyi si, ariko Yesu ari kuvuga ngo munyurwe n'ibyo mufite. Munyurwe kunyurwa n'ibyo ufite n'ubujya bikeya ukanyurwa nabyo, byaba byinshi ukanyurwa nabyo. Uretse ko muri iyi si ntawe ugira ibyuzuye, n'abafite byinshi usanga nabo ahubwo baganya. Ubwo nta muntu wumva ari umukene cyane kuri iyi si nk'umuntu ukize cyane kurusha abandi, kuko we abazi ibintu abuze, abafite ubwoba ko abamukurikiye mu bukire bagiye kumufata no kumucaho baba bahangayitse abantu bakize cyane burya kurusha n'abakene. Ariko Yesu ari kuvuga ngo munyurwe n'ibyo mufite, munyurwe n'ibyo mufite, munyurwe n'ibyo mufite, uyu munsi unyurwe n'ibyo ufite. Nabona ntekereza ntabwo nize ibijyanye n'inyamaswa kumenya uko ziteye, ariko hari umuntu uhanganirije ambwira ko yize ibijyanye n'inyamaswa, ambwira ukuntu imbwa burya ngo ntabwo ibona amabara menshi, burya imbwa mu jisho ryayo mu maso yayo ngo ibasha kubona umukara n'umweru gusa, kandi muzi amabara ukuntu ari menshi. Nuvuga ngo imbwa ntize umutuku kusa, ntize umuhondo kusa, ntize icyatsi ko gisa. Mbese nuvuga ngo imbere y'amaso y'imbwa ibona umukara cyangwa ikabona umweru bitewe n'ibintu bije, ariko ntabwo ibona ibintu amabara atandukanye. Nategereje avuga nti buriya abantu hari igihe twicara tukibwira ko nta kintu Imana yadukoreye kandi yarakoze ibintu byinshi. Nk'ubu ndi imbere yanyu uko nambaye n'aha ndi mpagaze, murabona ko hari amabara atandukanye yose muri mu kuyabona. Nuvuga ko mufite amaso urabona amabara menshi, amaso yabaruta amaso y'imbwa. Ubushobozi Imana yashyize mu maso y'umuntu ni ubushobozi buruta ubushobozi Imana yashyize mu maso y'imbwa, kuko imbwa ibona amabara abiri gusa umweru n'umukara, ariko wowe ubona amabara yose, umutuku, icyatsi, umuhondo, amabara yose ubasha kureba, kuko mu jisho ry'umuntu harimo ubushobozi bwinshi Imana yashyizemo bwo kubona ibintu bitandukanye, amabara atandukanye menshi cyane uko yabangana kose. Wumva nk'iki ngiki umuntu agishimiye Imana yabakosheje, nacyo ni cyo gushimira Imana. Hari ibyo Imana yaduhaye byinshi tutitaho kandi bifite umumaro. Nk'uko urumva ntazugira ku jisho gusa, ubwo se mvuze ku gutwi, ubwo se mvuze umuntu, mvuze n'ubwenge bufite bwonyine, hari ibintu byinshi Imana yaduhaye. Ariko usanga abantu batabyitaho, deja umwuka duhumeka wonyine, kuba umuntu ahumeka ni ibyo gushimira Imana, kuba utarwaye ni ibyo gushimira Imana. Hari benshi barwaye ubu ngubu, ariko n'abarwaye nabo bizere Yesu ko ashobora kubakiza bakongera bakaba bazima. Nuvuga ngo ubuzima bwose umuntu agezemo birashoboka ko washima Imana, kuko Imana ishobora kubuhindura bwiza kurutaho. Njya ntekereza nkavuga ko nkabona ko ubuzima bw'umuntu ni nk'igitabo, igitabo kigira amapaje abanza, agakurikiraho amapaje, ibice bitandukanye, amashapitre, hanyuma akaza n'umwanzuro hirya. Ariko amapaje cyangwa se ibice bigize igitabo ntabwo ari bimwe, amashapitre ntabwo ari amwe. Uyu munsi ushobora kuba uri muri shapitre y'ubuzima bwawe itari nziza, reka mbivuge gutyo, ukumva hari ibintu byinshi ubuze, ukumva utishimye, ukumva bitameze neza. Iyo ni shapitre y'uyu munsi urimo, ariko shapitre y'ejo izaza itandukanye n'iy'uyu munsi, kuko ibice by'igitabo cyangwa se amashapitre y'igitabo ntabwo yose asa. Ibyanditse muri shapitre uyu munsi nako shapitre uri gusoma uyu mwanya cyangwa uyu munsi siyo shapitre ibyanditse uyu munsi muri shapitre y'uyu munsi, sibyo uzasoma muri shapitre ikurikiyeho. Nuvuga ngo icyiciro ugezemo cy'ubuzima cyangwa se igice cy'igitabo ugezemo uyu munsi ntabwo byaziye bikunze gihuje n'icyo n'igikurikiyeho, kuko amashapitre y'ibitabo cyangwa se ibice by'ibitabo ntabwo bigira amagambo amwe. Amagambo uri mu gusoma mu gice cy'uyu munsi cyangwa se uyu mwanya siyo magambo uri mu kubona uza kubona mu gice gikurikiyeho. Ubwo rero uyu munsi ushobora kuba utishimye ariyo shapitre y'ubuzima ugezemo, ariko shapitre y'ubuzima ejo cyangwa se mu kanya iza kuba shapitre nziza.
ushobora kubona gusoma amagambo ugezeho uyu munsi ataryoshye ariko ukazasoma amagambo aryoshye. Uyu munsi ushobora kuba urwaye ariko ukazaba uri muzima. Uyu munsi ushobora kuba uri umukene ariko ukazaba ukize. Uyu munsi ushobora kuba udafite inzu ariko ukazaba ufite inzu. Uyu munsi ushobora kuba udafite imodoka ariko muri chapitre itaha ukazaba ufite imodoka. Uyu munsi ushobora kuba udafite visa ya kugeza mu kindi gihugu cyangwa se ku mugabane w'isi wundi ariko muri chapitre itaha ukazasanga harimo visa ya kugana mu gihugu kindi. Uyu munsi ushobora kuba utarabona muzabana ariko ukazaba ufite uwo mubanye. Uyu munsi ushobora kuba udafite ubushobozi bungana gutya ariko ukazaba ufite ubushobozi bwinshi. Ubwo amashapitre y'ubuzima bwawe ntabwo ari amwe. Uyu munsi wishimire munyurwe n'uko mumeze, mumenye munyurwe n'ibyo mufite kuko uyu munsi ibyo ufite si bizaba ufite ejo. Igitabo kigizwe n'ibice bitandukanye byacyo byacyo. Igitabo kigizwe n'amashapitre atandukanye yacyo. Ntute ubwoba nuko uyu munsi ishapitre y'ubuzima bwawe urimo ari ishapitre isa nkaho ari umwijima, ejo uzahura n'ishapitre y'umucyo. Ubwo igitabo kirakomeje, amapaje arakomeje. Ipaje uri gusoma uyu munsi si uzaba usoma ejo. Ntute ubwoba cyangwa ucike intege kubera ko uyu munsi uri mu gice kitaryoshye, ejo uzabura n'igice kiryoshye cy'igitabo cyawe cyangwa se ubuzima bwawe. Nta mpamvu yo gucika intege rero. Imbere yacu ni heza, igitabo ntikirabumbwa, amashapitre aracyakomeza. Uyu munsi ibyo usoma sibyo uzasoma ejo kuko ubundi amashapitre ni nta amashapitre cyangwa se ibice by'ibitabo ntabwo bivuga ibintu bimwe kuko igice cy'igitabo cyangwa shapitre igitabo ivuga kimwe na shapitre ikurikiyeho ntabwo cyaba ari igitabo cyiza. Ni ukuvuga ko ibyo usoma muri shapitre uyu munsi y'ubuzima bwawe sibyo uzasoma ejo byanze bikunze kuko igitabo kiryoshye kigira amashapitre nyine ariho amagambo akurikirana kandi adasa. Noneho igitabo Imana yanditse cy'ubuzima bwawe cyo ni igitabo kidasanzwe kuko ni igitabo Imana yandikiye ubwayo. Ni igitabo kirimo uruhererekane cyangwa se gukurikirana kw'amashapitre kwiza n'ibintu bikurikiranye bifite gahunda. Ubuzima bwawe bufite gahunda. Ubu muri uyu munsi niba bitaryoshye ejo bizaba biryoshye. Niba uyu munsi utishimye ejo uzishima. Niba uyu munsi udafite ibi n'ibi ejo uzaba ubifite. Niba uyu munsi hari ibyo ubona bituzuye ejo bizaba byuzuye. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo munyurwe mujye munyurwa n'ibyo mufite. Azi impamvu rero, impamvu ugomba kunyurwa nuko Yesu we azi ukuntu ibintu byubatse. Niba uyu munsi bituzuye ejo bizaba byuzuye. Niba uyu munsi hari ibyo ubuze ejo uzaba ubifite. Imbere yawe ni heza mwene Data. Icyo nzi cyo ni uko Imana yakoze ku buryo umuntu wese azagubwa neza. Nta muntu Imana iremeye amakuba, nta muntu Imana iremeye ibyago, nta muntu Imana iremeye ibintu bibi. Uyu munsi ushobora kuba usuzugurwa ejo ukazubahwa. Uyu munsi ushobora kuba uri umuntu muto ejo ukaba uri umuntu mukuru. Uyu munsi ushobora kuba ufite abantu bagusuzugura ejo bakazaba kubaha. Uyu munsi ushobora kuba ufite abantu bagucitse ariko ejo bakaba bakwirukanaho bagushakisha. Uyu munsi ushobora kuba udakunzwe ejo ukazaba ukunzwe. Uyu munsi ushobora kuba wumva mbese ucagase ejo ukazaba wuzuye. Wowe ugira icyizere mu Mana gusa kuko Yesu tubwira ngo mujye munyurwa n'ibyo mufite. Azi impamvu ni uko azi ko ibyo ufite ari ibyo bihagije kuko niba bitanuzuye azabyuzuza. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu tugushimira ijambo ryawe. Ni koko hari igihe tubona tutanyuzwe ariko urabitubujije, ahubwo tubwiye ko tugomba kunyurwa n'ibyo dufite kuko ntabwo utanga ibicagase. Ibicagase kugira ngo ukabyuzuza kuko muri wowe harimo umwuzuro w'ibintu byose byiza. Niyo mpamvu nasabiye mwene Data muri aka kanya. Sinzi impamvu ijambo rimanutse abazaryumva simbazi byanze bikunze, ariko icyo nzi cyo ni uko utanze amasezerano kutazaduseka kandi kutazaduhana na hato kandi ko dukwiye kunyurwa n'ibyo dufite kuko uzi impamvu bimeze gutyo. Kandi iyo mpamvu uzi nyine ni nziza kuko uzi ukuntu uzabigenza umuntu wese akumva yishimye. Amaherezo umuntu wese akazashima Imana. Kandi utange dushima Imana n'umuntu uyu munsi kuzagira iteka ryose dushima izina ryawe Yesu. Mu izina ryose niho mbyambaje. Amen.